wenda nimba ubwo buraya bwa yago n'uwo mukobwa buhari n'iki kintu wababwira oya uyu wetwe tumuretse n'iki kintu wamubwira ikintu nababwira nyimyeke ni igikara kandi nange ndi igikara ubuse nzajya kubyarasira iki watanze cyatumye urindwa nago ntacyo natanze nyine kwese tutagitanze igiki se nakubwiye ko mama kureba njye nari ndi kwishimira imana The Choice Live aka kanya rero ndi kumwe n'abanyarwenya babiri umuhungu n'umukobwa ngira ngo muri kubabona aka kanya rero abangaba bagiye bakurikirana hano kuri stage muri Jens Comedy reka rero mbahe umwanya wundi wabanze batwibwire cyane ko buri wese afite style agenda yinjiriramo itandukanye n'undi ndahera kuri nde ndi ushaka gutangira ni ngiyewe rwose twagiye ari nawe musore nitwa Lucky Baby mu rugo ni ikibungo Murugo ni kibungo. Ni kibungo ari nabashuti banje babiri bari cyangugo. Bari muri stage nyine tu. Icyangugo bari gukora stage y'ikiraki bibi. Na nyine sogokuru waramufunze. Hari umugabo yari yararoze. Hari umugabo yari yararoze. Kwakwe atasetse brage ya musaza wanje nyine tu. Kandi musaza wanjye ari umukomedi. Abaramuroze. Yego. Okay twagiye nawe. Nitwa Akimana Tarisa. Izina ry'urwenya nitwa Sarisa. Ako Sari kunda gusenga. Ndasenga bitari cyane ariko ndasenga. Kandi ari cyane umuntu winjira mu ndirimbo y'Imana uvuga ngo ntago kunda gusenga cyane. Nubwo nayinjiriyeho ntago narimbishaka. Bamuhinduriye ibyo bimoko muhinduriye. Hari indi nashakaga kwinjiriramo ivuga ngo ni iki watanze. Uzi kwiririmba? Eh, apo twagiye noneho twumve ngo niki twatanze ubundi twatanze iki? Niki watanze mwana wa damu cyatumye urindwa bigezaho menya ko ari ubu n'uwagiriwe ngaho nawe ujye ushima umwami. Amen. Amina. Oya ni gutya dore imbogo yazamutse. Mana na joyeuse a joyeuse na araririmba joyeuse nyine sinza kantu mureho kakajwi bitu cyonyine ubona bahuriyo yani hisheda kaya na dutuka ako uyu musore ndabona ari uko n'abantu bajya bazaba gasenya amazu y'abantu ari rusenya ashobora gusenya imitima y'abantu urabizi neza kutavuze true story wabona nunda ajya asanzwe ubyo bikora se Lucky Baby kuki wise Lucky Baby ubundi ari giye umuntu nyine ibihe by'ubwana batarabinyuzemo bikaba nyine yamara gukura akavuga ati reka none mbigire enjoyment so far akongereza ni ngombwa nigara high heels so kandi na audience irabinkondira utanga ubuhamya Sarisa sura mufana Sarisa nago mufana mfana mama Sarisa nago fana sego cyo tamfana Sarisa mufite. Sarisa ndamufana. Navuga icyo dupfa. Sarisa ndamufana cyane na joke zo ndazikunda. Kuki ubanje kuvuga ko utamfana? Ntabwo ngufana. Ndi gucikwa rero nkavuga ukuri. Ushobora kuba ubeshye kabisa. Ati ari gucika akavuga ukuri. Ariko nyine it's a joke. Sarisa ndamufana. Nkunda joke ziwe. And ari no kwitwara neza muri ino minsi kabisa. Necessary. Uyu musore harya ugira sheri uyu mwana njewe shansa numufite oye none kuri The Choice Live kurikirwa n'abantu benshi kabisa n'ese umusore ufite uramwishimiye uwo mfite nanabibona akavuga ko navuze ngo ntawe mfite nta kibazo yakwimye iki nyimye iki ni igikara kandi nange ndi igikara ubuse nzajya kubyarasira ese umuntu abaye ari igikara aguha buri kimwe cyose ushaka gutya gukubitira bitwaye arega ugomba kugirira impuhwe n'abantu uzabyara use uragiye uri siraje ushatse siraje ubwo wabyara umuti w'inkweto ese wowe na Lucky Baby ntago mwapanga Lucky Baby umuntu mbyaye ese umwana siwabyara siwabyara sheri wase nabye siwabyara iki kiganiro mama ari bukirebe Ariko urabizi ko ufite imyaka yo kubyara. Uhamba bari. Urikumva umushere wa Sarisa nari wose ndakwanganishije. So Sarisa.
ndumiwe yambye ese umwihanganishije n'ese ngiye kwari wambiye ko ari uwinzobe nandi kukubesha nandi kukubesha n'umukara umukara ese kuki wowe wihanganishije cero wa Serif urona Serif atazi atabasha gutanga care ngo afate neza umugabo abimuhe byose ko bishaka iki watanze cyatumyuringwa nago nacyo natanze nyine kwe kisutagitanze igiki se nakubwiye ko mama ari kureba njye ndi kwishimira Imana hari abagitanze ariko baranapfa ariko Imana njye yandinze ntacyo nkanze kandi utaragitanga kuri Imana ishimwe cyane guys turakiyanganisha shiri wa Sarisa ubwo se sari reka mbabarize oya sari reka mbanze ratankwibariza sibyo nubundi ushobora wenda hari abantu batanze amaturo bagapfa hari n'abatarayatanze bakaba bakiriho kandi n'ubundi kurumva n'ubundi kuba bakiriho bazapfa kandi bataranayatanze ugize wumva indirimbo iri kwango na maki watanze yatumye ni igiki wagiki amaturo aje mate nge nari kumwe ariko n'ubundi ntaho cyagiye none se ubundi ugitanga bikagenda uko byakagiye ushobora kuba uri kumva ibintu ko ntavuze n'ese ni igiki sari ntacyo mfite Mwewe ko ndi umwadeperi ese abadeperi nyine si batanga icyacumi ese videwo zawe za Gen Z nazo bareba icyacumi rwose ndaragita ok twigire noneho mu byo mumaze gukora hariya sari ihangane utunyuriremo nanone akantu uvuze hariya ukabona ko gakomye kagahagurutse abantu kabisa subona akahera aki baby nyibutsa ndumva ako ugibona ukuntu Sarisa abantu bamukunda Sarisa ngo ni muri kandi ngari singo gusa Sarisa ntago ari mu ako raki baby reka nkubwire ejo bundi abasore babiri bararwanye bari kumpfa iri seriye bararwanye barampfa barwanaga bavuga ngo iki nyine umwe yara ngo yari amahinza aratsingwe ngo hari umurozi mwiza yiga oya ese wagiye ku ruhande rwanyu aho buriya rakibe babona ntabona umukunzira kandi ikindi ntubona abana bangana gutya baba bishakira abantu nkawe bafite taye nk'izi ngizi ntibigutungure mu rugo abatanti semana yanjye bakaryaru nk'ibi bigerageza umuntu abahuyerana nabyo mwirijo kweri ese sari ahora kibe bizuko anyicira isoko nitwe bazane cyacu kuko yanyicira isoko yaho uracyari umwana nago oya ni rani fanta please oya i fantasy za muri kanete ahubwo ratareka wewe ugiye gusindisha abantu bari gutanga amatike baraje bayatangire senyisa ubwo rero no sera taraki baby ubu wowe na Sarisa ubona mutakundana ngo urugo ruhi twakundana gutya cyane yuko nye dufite kariyeri zimwe icyo kintu waba umukunda nyankamwihorera ariko twarwana sese nubwo his excellency sana Sarisa we wamunesha his excellency yaravuze ngo ntugatinye ibi so far naga bivuze sibyo warugiye kuvuga ikirangiza ryaje igitumbaraye avuze ibitumbaraye usi ijambo abagore bafite muri uru Rwanda urarizi abagore nyine bari kwimirizwa njye se ndi umutumbi njye ndatumbarayera ubugabo nyine bugabo ni bwanjye kuki batavuze ngo ubugore ni si ubutumbi ubu kandi raki bebe yajya ahagarara ku bugabo bwe mu rugo akavuga ngo ntanze itegeko nk'umugabo se urushatse kuvuga ko nta gikoma nawe igikoma ntawe igikoma wakwihagararaho nyine nk'umuntu w'umugabo nyine nkajya mbabwira ati ubwo igikoma ni icyanjye ese raki bebe kubera iki turimo hari imbere watutse umukobwa witwa Dabijo ngo ni indaya indaya ubundi ni oh ntago navuze ngo ni indaya wavuze ngo uri umukobwa ngo winda nguri kuvugwa na yago hakuna wana bihagararaho indaya ni iki none uhera he wita umuntu indaya wowe ntago nari mwese ahubwo mbaza ngo indaya ni iki mbiko ndabivemo mizi wavuze ko okay ngaho subiramo ibintu wavuze hariya abantu tubagiye kubyumva nimwumva atavuze ijambo idaye mumenye ko arisimbutse cyangwa ari kazi navuze ati murabona Dabijo uriya mukobwa w'umugore wa yago
Amazo yubakira. Se dabijo ari wamubona ari hano kuri aya mahisika ari gusa. Ngo we na yago. Bijo, dabijo. Dabijo we na yago. Si ndamubona. Ariko Bega nge. Nababonye kuri live. Bega ngewe ndamutse urikumva nikoreye akantu n'uyu nkagaruka nuriya ariko atari kumugaragara sinaba nini. Ntago nabandi kumugaragara. Abantu batabibonye ntago waburiyo kuko iyo ufashe umuntu uri kudukoresha interview kamwe ngo ni ndaye ubushaka kumvikanisha ndabimubwiye se ngo yaba ari ndaye yaba ari yo abikoze uramutse ubikoze waburi atari kumugaragara ntago byaba ari byo kubera ko ikintu abantu bamenye nicyo kibi cyaha cyo batamenye ndese waba ndaye njyewe cyaretse wenda bibaye nka ngombwa ubwo bwa mbere nenda nko kuvugisha ukuri nago nyine ngo yayiba kabiri nibyo ari kuvuga sega ko kari kumvuge wewe nibwo bwa mbere numvisha uvugisha ukuri sarisa yera tudatumana na gutukira imbere y'intoza ya kamera ukamubwiza ukuri nge nukasari wowe nutse ntago nababara mutuke nose rwa nose ntandazi tukana uravuze ngo oya ngeze ndendaye Oya mana we. Gahora atawe twibwirire noneho. Urikumva ubundi kuri we indaya ni iki? Bitewe n'uburyo mbizi mba numva ari abantu bicuruza. Ubwo nimba nyine yago yarahashye dabiju. Ubwo ni nka 2.5 ni ku mufungo buriya. Ubu se yamwicuruje? Ntabyo nzi bya dabiju na yago rega. Sikuja kubinyinjizamo cyane ndiga ndu umwana dore nibereye hano se umwana avuga amagambo nka yumva ko navuga amagambo akomeye ngo numwana ariyo bageze ku bintu bikaze ariko nyine ndaya turabizi pe cyane cyane mu rubyiruko nkatwe badushishikariza nyine kwirinda ibyo bintu ntago rero washishikariza abantu ikintu utabasobanuri so indaya naba n'umuntu wicuruza ya noneho rero turimo hariye nawe tubwire Ubaye ubikora ariko batakwishyura. Utangira ubuntu abutariyo. Atanga ibiki sarisa. Nyine okay babaye batakwishyura noneho. Wicuruza ngo babaye batakwishyura. Rega abarozi n'abagoma. Baroze musaza harya ni mukuru wawe. Oya ni papa wanjye wabaroze. Sha. Ubwo papa wawe nawe ni umuntu asamusura avuka ni sunzu. Niba papa wawe yarabaroze. Nawe wakugendera kurera oya n'ubundi nababwiye ariko ngende umwana mwiza bro nababwiye ati brage yanjye umuntu utayiseka ngiye navuye mu rugo soko kurambwiye ati we nimba wica nge mvuga ati sarisa ibyo birahagije ni ukugutoresha amashashi na brage yanjye igomba gushya ndayatora kangahe okay ngaho rero setse n'abantu nabo bari batari bari hano bari kuturebera iwaba ahantu bicaye gusetsa umuntu mwana akose kandi uvuye hariya kubikora abantu barasetse barongera baraseka uzi umuntu ndi gusetsa ziko nshobora kumusetsa umugabo ari kugukubita ariko ni byiza cyangwa wahukanye uri kuruhura umuntu icyo gihe nicya gihe amarira yivanga n'ibyishimo nyine Uncle Austin nakunda gupromoting indirimbo gusa nge nange kwa ngo ndamwiyamye ariko namwubabutse
byazambabare nazangire mu ndirimbo akanuma kamaze kuba kanjye karya kanuma bavuga turirimbane numa garitse ku nkombe ziki yaga ngaho Austin akajya ngo kuyikorera remix akangira mu ndirimbo rero ko n'abantu bashaka amahane ukumva Austin ngaka numa agahita yataka kanuma dibalibalu yamon Oya byabiri bizarre man. Hoya urumva iyo ndirimbo yumvwa n'abana n'abantu bakuru. Uvuga ngo abana bajya babanza kumva ko karefu ako kantu kamwe. Hoya. None n'abakuru agace kaba kakaba ari aka. Iyo ndirimbo ukambabwiza kuri iyo ndirimbo. Wayumvishaga ndi niyawe. Ahubwo bazamutere copyright. Ubundi wowe ufata igihangano cy'abana b'impinja. Ungana gutyo ukakitira. Sore nari umwana. Usura kamba kamba. Dushingiye kuki? Ndi umwana. Kandi ngo yabyara ubuse ibyo bintu urumva ari ibyo abantu bose n'abana badukurikiye ibyo kubyara abantu badukurikiye ringomba iyo ndirimbo akanuma wayumvishaga uri umubyeyi wayumvishaga umwana wagahita asinzira agasinzira ameze neza ndakubwiza kuri Austin nayigiyemo agashyiramo urujwi yaman ni ukuyumvisha umwana ugasanga yanyaye ku buriri For sure. Okay. Lucky baby wenda tunajya no kumusozo, sibyo? Wenda nimba ubwo buraya bwayago n'uwo mukobwa buhari. Niki kintu wababwira? Oya, uyu wetuye tumuretse. Niki kintu wamubwira? Ikintu nababwira ngiye mfana yago nkundo kunaririmba. Ane baka efere ya efere yaganora ku mutima. Tabijuwe na abwo muzi tu nuko kwa kundi ujya kwandika joke ukavuga ati nawe mukobwa uri gutrending ni gutyo namumenye tu so nange yago ndanamufana hakomana mana uraya kuri kamera ko ubushinzwe kuri kamera niba ari na singo abyumve ko mufana ubwo ngubwo bifu ya yago na dabijira arangiye Ngayimvira bigirana bifu wenda harama bifu meza niba niba wenda bagiranye bifu umva harama bifu meza bifu ya The Ben na Bruce Melody ni nziza bifu ya Zeo na Ish Kevin ni nziza Zeo yirarenge oya Zeo agiye gusora akarimba ka gospel nako kugarura imitima y'abantu yari yarahuhuye uri mu vixeri Nagari indirimbo yo kwamamaza Nagari indirimbo yo kwamamaza Siraje Ubwo ngo guhita wumva beef urumva hari beef ama beef meza wumvishe za team B Bajyanye beef nziza ya PlayStation urumva PlayStation niyo wenda we ntaguru kumva Nagari saye PlayStation ni umukino kubera kuri station Nagari kibari station susigaye nkwe biki ubushere nyine urumva bapfa ibintu byiza nyine tu so urumva nganyumvira bifu ya yago na sarisa kandi uyu aramukunda ahubwo operasiyo yakurikiraho niyo kubahuriza urukundo rwa ndababwiye ko yagatajya ateka sarisa ngo yabirimo siraje niko waruvuze mbere oya navuze ngo ngindirimbo ngo ya Zeo ya gospel agiye gusora na karimbo keza ngo ngazabamo umuvi umuvixeri umuvixeni n'umuntu ibi bintu uri gukora ibyo nyine nyashi yazemera izo nizo nziza siwavuze ngo ha ahubwo tugaruke tuhite tugaruka kuri ya comedy yateye hariye ngo harya ngo wa musore ngo yakubwiye ko nyashi yawe ifite ikihe kibazo nyashi nyine yararebye agiye kunkingira arunama yayitangire yewe wowe itangire ubu ndayitangira yose cyanyivuge abantu bari kuri kino kiganiro bafite wifi nyine narakomeretse tu njya kwa muganga mba nicaye nari nakomeretse hano ku kaboko mba nicaye aho ku ruhande nyine hari umurongo haza umusore w'ibogari turicara turaganira bisanzwe tugera aho turaganira cyane twinjanamo dutangira kuganira ku bintu by'ukuntu umuntu umwaba inzobe undi akabigikara ariko njye naramwompozaga nkamubwira ngo ntabwo umuntu igikara umubiri wose barari kundeba nkuri gutekereza ndamubwira
nje rero nzobe yangi imana yishyize kuri nyashe noneho nyine hashize akanya kumbe uwo muji yari umuganga yari yaje gusimbura undi warugiye waruriho abagiye ndinjira nsanze ariwe ntangira kwibaraguzwa ndamubwira yiga ndi umunyarwenya akazi nakubeshyaga navuze ntago ari ukuri ariko nyine mbona nta kundi arambwira ngo iyo akomeretse ku rutugu urushinge rw'ikinyaba rutera ku kibuno manura ndavuga nti karabaye ko namubwiye ko ari inzobe se akaba agiye kubivumbura ndabigirana uretse ikibuno cy'inzobe ugira ngo ubundi nicyo gitwika kurenza ikibuno cy'umukara Watubabariye sarisa turakaruta. Kibuno kigikora. Kigikara. Bazara ki baby, bazara ki baby. Sifite kibuno kigikara. Wabibaza abahungu. Oya. Daki, ari inzobe. Ubundi ntabwo yaba ari. Abaye ari inzobe. Ubwo bwa mbere mbonye umukobwa ufite inkovu kuri nyashe. Yurushinge. Daki, ari inzobe, ari kibuno cy'inzobe n'ikibuno kigikara cyiza ni. Ibuno by'ibikara rero n'iby'inzobe, nta kintu mba mfataho. Ubwo rero ngende na singo ibintu by'ibibuno kuko papa na mama bashaka ko ari kureba kino kiganiro kaneranya nabo azabikubwira muri mu gikari okay ngaho rero reka mbashimire sibyo reka mbashimire rero mwakoze kutuganiriza sibyo daki ubwo nawe nizere ko nyine utazakurikira mu muyorongo wa dabiju sibyo ngo nawe nyine ntuzongere kubeshya abaganga Guys, The Choice Live rero turi muri Jen's Comedy. The Choice Live.